Uyu munsi rero tugiye komezanya igice cyacu cya kabiri cy'agafilime kacu, aho wa mukecuru wari umajije kwica umukazana yari amajije no gusiga hano rwose bamushyinguye. Barakwereka rero ubuzima bwarakomeje, abana bakomeza gukinana, Kevin na Eliana barishimye cyane, ni abana bakundana nubwo mukecuru we nyine atabakunda bombi, akunda Kevin wenyine. Mukecuru rero yaraje, amajije kuza atangira kubabwira ati "Ndabibona rwose murimo murakina, abana banjye." Ati "Ubu rero hari ibintu mbazaniye." Ati "Mufore, ni ibiki mbazaniye?" Ahangaha rero abana bahise bicara, batangira kuvuga ati "Rwose ntabwo tubizi, ahubwo twereke." Ati "Wow." Ati "Mbazaniye imyenda, abana banjye, mbazaniye imyenda." Hano Kevin yahise yishima cyane, aravuga ati "Rwose nyogoku, utuzaniye imyenda myiza cyane." Ati "Rero kano gakanzu ni akawe, Kevin." Undi aramubwira ati "Yego rwose, urakoze cyane ka, urakoze cyane." Ati "Ndagukunda cyane." Ahangaha rwose yahise ahaguruka aramuhobera. Mubyibuke neza, uno mwana Kevin n'ubundi asanzwe amukunda kurusha uko akunda Eliana. Hano rero na Eliana yahise avuga ati "None se ka, njyewe nta kintu wanzaniye?" Undi aramubwira ati "Humura rwose, ngwino nawe nkwereke ikintu nakuzaniye." Ati "Nawe nakuzaniye umwenda mwiza cyane." Ati "Kandi rwose uraza kuwukunda, wa mukobwa we." Ahangaha rero yahise amubwira ati "Ngaho humiriza, hanyuma mbone uko nkwereka nyine umwenda nakuzaniye." Ahangaha disi barakwereka akana karahumirije ka Eliana. Kamaze guhumiriza rero, umukecuru yatangiye kubabwira ati "Rwose ntubumbure amaso yawe, ngiye kuguha ikanzu nziza cyane, kandi rwose ni surprise iteye ubwoba." Kumbi barakwereka uko arimo arabibwira gutyo umwana yahise avuga ati "Ka, ntabwo ndi bufunge amaso gusa," ati "ahubwo n'umunwa ndawufunga." Ati "Wewe uretse kwinyeganyeza, hanyuma utegereze urebe nyine, ndaje nkwereke." Hano rero umukecuru disi yakuyemo ishashi ino y'umukara bashyira mu mapuberi kugira ngo atandura, babuze kubona uko bateruramo imyanda. Niyo shashi yahise afata, arangije disi atangira kuyambika wa mwana. Akimara kuyimwambika rero, yakomye amashyi rwose, aravuga ati "Kevi, ino kanzu simubereye ra?" Disi uno mukecuru yanga uno mwana hahandi rwose n'umwana nawe abibona, nubwo akiri mutoya ariko rwose arabibona. Umwana rero yahise azamura ya shashi, aravuga ati "None seka kuko ubu ngubu njyewe ni ishashi wanguriye?" Ati "Kevin wamugurisha ikanzu nziza, njyewe ungurira ishashi." Arangije aramubwira ati "Ka, rwose ibyo bintu ujye ubireka, uwo ni umutima mubi." Ati "None se kuki utanguriye umwenda mwiza?" Hano rero uko akana kakomezaga kubimubwira, yahise akabwira ati "Ujye ugenda, uzagenda ubwire mama wawe ayikugurire, njyewe ntabwo nakugurira imyenda, uzabaze." Kandi mwibuke neza, mu gice cya mbere cyarangiye mama w'umwana yaramwishe, amajije kumwica ngo kugira ngo nyine adakomeza kuba muri urugo cyangwa se yigarurire uno mugabo. Arangije disi akana kararakaye n'umujinya mwinshi, gahita kirukanka, karagenda, kava hano mu cyumba, maze we na Kevin basigara baserebura, bavuga ati "Ndamwemeje sha, birase aba anyigiraho ni ibiki? Azagende mama we amugurire, njyewe ntago ndi nyina." Ati "Njye ntago ndi nyina ku buryo mugurira imyenda." Bose bagaseka. Disi akana ko kagiye karababaye cyane. Rero umujinya kahise kaza kuwutura hano mu makayi, katangiye kwiga gashyizeho umuhate, kavuga ati "Rwose reka nige basi nzaba umuntu ukomeye, maze iriya myenda yo kaka yanga kungurira njye nzayigurire." Kumbi uko kari karimo kwiga, hano hari uwinjiye mu cyumba kari karimo kwigiramo, ndetse barakwereka hari ibyo arimo gushyira mu kirahure kirimo amazi. Arangije aravuga ati "Reka nze sha, reka nze nkwereke, ntago noneho uyu munsi aka kana kari buncike." Ati "Ndaje nkahereza aya mazi kandi karayanywa, nikamara kuyanywa karahita gapfa." Kumbi hano umukecuru yagambiriye kwica n'umwana, nawe aragira ngo nyine ajyane na nyina. Yaraje rero hano, arangije arakegera, akabaza ati "None bimeze gute? Ndabona urimo kwiga." Ati "Ka, njyewe ndeka rwose, njye mba numva ntashaka no kukwegera." Ati "Ariko humura, humura rwose, ibintu nabihinduye, nawe ngiye kujya nkukunda nk'uko nkunda Kevine." Ati "Kandi rwose humura, ndabishyira ku murongo rwose, kandi nawe ndagukunda rwose ubu ngubu." Akana karavuga ati "Nanjye ugiye kujya unkunda, nanjye ungurire udukanzu twiza nk'utwugurira Kevine?" Undi aramubwira ati "Yego rwose, nawe ngiye kujya nkwitaho, erega nawe uri umukobwa wanjye, nawe ngomba kugukunda." Ati "Nabitekerejeho." Arangije aramubwira ati "Ye," ati "rwose urakoze cyane, nanjye ndagukunda." Disi karanamuhobera. Murabizi abana ni abamarayika, ntabwo. Ngo nyine ikintu umubwiye aba yumva agifashe nk'isezerano, aba yumva utari bumuhemukire. Ahangaha rero umukecuru yakomeje nyine gusa nkaho rwose yikundisha ku mwana, arambwira ati: "Ndagukunda cyane, mwana wanjye." Ati: "Ahubwo nari nkuzaniye amazi rwose kugira ngo unywe, hanyuma numara kunywa nyine ukomeze wige." Ati: "Sibyo?" Undi arambwira ati: "Ka nimba nyine uyanzaniye nyine kubwo kunkunda, ndayanywa rwose nyamaremo." Disi akana ntago kazi ko umukecuru yamajije kugashyiriramo uburozi, ndetse rwose nikamara kuyanywa kari buhite kipfira. Ahangaha rero umukecuru yakomeje kubabwira ati: "Inywa rwose, inywa, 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 inywa rwose, usome, usome, ucurure inyota ishire." Kumbe akana uko kamajije kunywa ya mazi katangiye kwifata mu gahanga, gatangira kuvuga ati: "Ndumva umutwe uremereye, ndi kumva n'umutwe utangiye kundya." Ni uko nguko rero kahise gasinzira. Disi kamaze gusinzira nyine karunduka aho ngaho kari kicaye. Ahangaha umukecuru ahita avuga ati: "Wow!" Ati: "Rwose ndabikoze cyane." Uno mukecuru ni umugome ku buryo buteye ubwoba, ntatinya no kuroga akana rwose kangana gutya, akana katazi buri kimwe cyose, katazi ikibi n'icyiza rwose, akana k'akamarayika. Yarahagurutse rero atangira kubyina, ati: "Rwose ntabwo nakizera yuko ibintu bihise bigenda neza gutya muri aka kanya." Ako kanya rero papa w'umwana yarinjiye. Akimara kwinjira ahita abona umwana uryamye hasi, ndetse abona n'umukecuru arimo ararira. Aramaze ati: "None se bigenze gute ko mbona urimo kurira? Byagenze gute?" Yirukanka asanganira umwana we aho yari aryamye hasi, umukecuru nawe yari urimo kurira. Aramubwira ati: "None se ntabwo mbizi, ndaje nsanga umwana ari aho ngaho araryamye hasi, ntarimo guhumeka, nta kintu na kimwe kiri kuba. Ndangije nyine mukozeho numva ntabwo nzi ibyo ari byo." Ati: "Nimba yapfuye ntabwo mbizi." Arangije aramubwira ati: "Rukanka ugende ujye kwatsa imodoka, ndaje umwana tumujyane kwa muganga, kubera yuko urabona ko rwose ari ikibazo gikomeye cyane." Umugabo rero yateruye umwana gutyo, disi aramusohokana. Umwana yamajije kumera nkaho rwose yapfuye, ntabwo arimo guhumeka, ndetse nta n'ikintu na kimwe ari kubasha gukora. Ahangaha rero bageze kwa muganga. Bakimara kugera kwa muganga, umugabo yaricaye arategereza kugira ngo yumve nyine ibyo abaganga bari buze bababwira, kubera yuko barimo kwita ku mwana kugira ngo barebe ko hari icyashoboka cyangwa se hari icyakunda, umwana yakongera guhumeka, umwana yakongera gukira. Umuganga rero yaraje. Akimara kuza ati: "Ni bande baje baherekeje umwana witwa Eliana?" Ati: "Ni twebwe muga, ni twebwe, njyewe ni njyewe papa we." Arangije aramubwira ati: "Ye," ati: "Ni byiza," ati: "ariko rwose tuje kubamenyesha inkuru y'akababaro y'uko umwana nyine rwose byanze, ntabwo tubashije gukiza ubuzima bwe." Ahangaha rero ati: "Kandi rwose ntabwo nzi ukuntu nabibasobanurira, kubera yuko n'icyamwishe kitari kugaragara neza." Bararize bose. Ibaze kuba umuntu wawe cyangwa se umwana wawe yapfa, ariko n'icyamwishe ntukimenye, kandi rwose mu bintu by'amarabira, mu minota mike cyane, wagira ngo nyine ni nk'aho ari accident ibaye. Ahangaha rero umugabo yaricaye, disi abura icyo akora, abura icyo avuga, abona rwose isi imwiyubikiyeho, gupfusha umugore mu gihe gitoya cyane, ndetse n'umwana agahita apfa. Ahangaha rwose ntabwo yabyiyumvishaga. Ahangaha rero bimeze nka bya bindi nyine ngo uwukurwaje ni we nyine ukuroga. Ahangaha rwose umukecuru yari arimo kumubwira ati: "Rwose ihangane," akamwumvisha yuko bari kumwe mu gahinda nyine arimo cyangwa se mu kababaro arimo. Kumbi ari kumuryamaho akamunywega mu bitugu. Ahangaha disi n'akana ka Eliana abaganga baje kugatwikira, kubera yuko byasaga nkaho byarangiye neza neza burundu. Gusa twongere tugaruke, wowe utarakora subscribe, banza ukore subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana no mu tuvidewo twacu tw'ubutaha. Kandi nimba hari igitekerezo watugezaho ukitubwire rwose, byaba ari byiza kurushaho. Agafilime kacu rero kakomeje. Ahangaha umukecuru yaje kureba wa muganga waje kuha cyangwa se waje gutanga raporo y'uko umwana yapfuye. Arangije amuzanira amafaranga menshi cyane, arambwira ati: "Rwose muga wakoze akazi neza," ati: "hariya rwose byari sawa," ati: "kandi rwose nizere yuko ibyo wavugiye hariya utazabihindura." Undi arambwira ati: "Humura rwose, nzakomeza mbihagarareho yuko ntazi ikintu cyamwishe nyine, icyamwishe kitari kugaragara." Namwe murabizi, kwa muganga bajya bagenda nyine bagakora ama autopsy kugira ngo barebe. Ikintu cyishe umuntu, cyane cyane nyine iyo babona ari ibintu bitari kugaragara neza. Gusa hano muganga yagaragaje yuko nyine indwara cyangwa se batazi n'ikintu kigeze cyica uriya mwana, kandi we yari abizi neza, we n'uyu mukecuru, yuko uno mukecuru nyine yamuhaye uburozi, kandi uburozi iyo ari uburozi kwa muganga bo bahita babibona. Ahangaha rero muganga byabaye nk'aho nyine akorana n'uyu mukecuru, amuha n'amafaranga menshi cyane, murabibonye, kugira ngo atavuga yuko uriya mwana nyine yishwe n'uburozi, ahubwo yahise avuga yuko atazi icyamwishe. Umukecuru rero yakomeje gushinyagurira umurambo rwose nk'aho ibyo ngibyo bidahagije. Arangije arazana isanduku, arangije aravuga ati: "Rwose wa mwana we, ngiye kuguherekeza, amini, ngiye kuguherekeresha mama wawe. Rwose nawe ugende umusange kandi rwose ugereyo amahoro." Ahangaha rero ibyo ngibyo byose, nimba wararebye igice cya mbere, nibyo umwana yari arimo gusubiramo, ari kubwira papa we, ndetse amubwira uko nyine ibintu byose byagenze. Umugabo hano akimara kubyumva yahise ahindukira areba umugore we. Akimara kumureba aramubwira ati: "None se ibyo ngibyo koko nibyo wakoze kugira ngo ukunde unsindire, ukunde ubane nanjye?" Ati: "Yewe mwa, nawe wari ubizi niko Kevi, wari ubizi ibirimo kubera mu rugo byose, ntiwanambwira byibuza?" Ati: "Rero ubu ngubu njyewe nawe nta kintu kimwe gishobora kuba hagati yanjye nawe. Sinshobora gushaka umugore w'umwicanyi nkawe." Barakwereka hano hari abasore bari bahagaze mu gice cya mbere, bari barimo baracana amarenga, bo n'abakobwa bari bahari hano. Arangije arababwira ati: "Rero wa mukecuru cyangwa se wa mugore we, rwose nta kindi kintu ubu ngubu gishobora kuba njye nawe. Rwose ibyanjye nawe birangiriye ahangaha, polisi nize igutware." Hano rero yatangiye kumubwira ati: "Rwose Pablo, ntabwo ushobora kubikora, ntabwo wanteza polisi, ubuzima bwanjye bwaba bugiye mu kaga." Arangije aramubwira ati: "Nawe ubwo abo washyize mu kaga ndetse batazigera banagaruka ni benshi." Kumbi muri bwa bukwe hari harimo umupolisi, niwe wahise uza afata wa mukecuru. Akimara kumufata aramubwira ati: "Mumujyane mumukatire urumukwiriye, kwica abantu babiri b'inzirakarengane batazi rwose aho biva n'aho bijya. Uyu mukecuru akwiriye ibihano bimwe biteye ubwoba." Nguko rero uko polisi yamujyanye, ubukwe nuko nguko bwapfuye. Ngaho rwose uwakoze ibyaha nawe agiye kubazwa ibyo yakoze. Ahangaha umugabo yarumiwe, aravuga ati: "Rwose uno mukecuru ni inyamaswa iteye ubwoba." Kumbi rero wa muzimu wa mugore waraje witambika mu nzira neza neza aho bari bari guca bajyanye umukecuru. Uwamukubise urushyi rwiza rwiza, umukecuru atangira kuvuza induru neza neza, atangira kuvuga nyine ibintu bimeze nk'iby'abasazi. Umupolisi nawe yareba imbere akabura umuntu, gusa umukecuru agakomeza kuvuza induru. Umwana nawe akamubaza ati: "None se ka ubaye iki, ko numva urimo kurira nyine nk'aho uri gukubitwa?" Undi akamubwira ati: "Mwana wanjye, ntabwo uzi ibyo ndi gucamo, barimo barankubita." Ni nuko rero agafilime kacu kagenze. Padiri nawe yahise akora ikimenyetso cy'umusaraba, aravuga ati: "Rwose ibingibi ntibimbarweho ndetse ntibinankurikirane, akanjye ndagashoje." Umugabo yaricujije cyane, ajya imbere y'umwana rero aravuga ati: "Rwose mwana wanjye, umbabarire ko ntabashije kukwitaho wowe na mama wawe, ariko rwose ibingibi basi mbisabiye imbabazi. Umbabarire mwana wanjye, ndetse na mama wawe ambabarire, kandi rwose ndakwitaho mwana wanjye. Humura, nta kindi kintu kizongera kukubaho habe n'umunsi wa rimwe." Ni nuko agafilime kacu kagenze rero, ni nuko nko karangiye. Turabashimira cyane mwe mwakomeje kubana natwe. Mukomeze mukore subscribe, like, share na comment, byanyu ni ingenzi. Turabakunda cyane. Ciao ciao.